Kubera ko nasanze ari igikorwa, maze kuganira n'umufasha wanjye, yifuza ko ari igikorwa twazajya dukora buri mwaka kandi kikaba cyaguka kurushaho. Rero Imana ibahe umugisha. Ni byinshi navuga, ariko ndumva rwose nababwira ko mbakunda, kandi uko turi abaturanyi, ubwo tuzakomeza tujye tugongana mu makaritsiye, dusuhuzanye. Ndashimira cyane rero ubuyobozi bwabigizemo uruhare. Ndashimira, first of all, ndashimira auntie wanjye Anita, niwe nkimara kugira igitekerezo niwe nahamagaye, abisamira mu kirere, anangira inama, aravuga ati: "Ijya kurisha ihera ku rugo." Rero rwose ndanezerewe cyane. Hanyuma nkanashimira pasita wanjye wabyoroheje, ndetse nawe akanahaba ko ni umugabo uri busy cyane, ubuyobozi. Mwese ntibabahobera, ndaza kubahobera mu mwanya wabo, sibyo? Reka tubafashe. Reba n'agakapu ari bumushiriremo. Umwana ari hehe?